Se. Hari n'abanyita igweja, ariko nta ba nyina. Nk'uko byatangiye ngo mu Rwanda, ngo ntabwo ngo turi imihirembere, ngo turi ibikira, ngo turi Okay. abantu. So guys, nk'uko mubibona, dore twaje kureba ka kajwi. Dore turi ahantu hitwa Norvège nyine. Ni ahantu hagiye hatandukanye, hari ibintu bigiye bitandukanye, ni mu duce tw'abakire, ariko nyine twebwe turi inyuma yaho. So ka kajwi, uyu munsi waje wambaye inifomu, byagenze bite ko mbona, eh? Nagira ngo nereke abana batiga yuko ejo bundi ari ishuri. Ejo bundi ni ishuri, nagiraga ngo mbarabure. Aha, wagira ngo barabure? Ejo bundi bazajya kwiga. Ubundi se perezida yashyizeho amashuri ngo bige, ariko iriya mirindi y'imbobo Ntabwo iri gushaka kwiga. ntabwo iri gushaka kwiga, nzabaha ba nyina. Nese ubwo Umupolisi hano ruguru nese ubwo bazajya. Ka kajwi, iyi uniform koko wayijyana ku ishuri? Inifomu ndayijyanayo rwose. None se iyi nifomu yanjye ugiye kumbwira ko itajya ku ishuri? Wanjye mba mbona itajya ku ishuri, ese ubwo ijya ku ishuri? Njya ku ishuri, mba ndi kubabwira ngo bazajye kwiga iriya mihirimbiri. Hari imihirimbiri yanze ishuri, kagira ngo nzayiha abantu. Nese amadegede ka nta kajwi, bwenge afite. Ka kajwi. Karame. Ku bunane wariye iki? Ku bunani ibintu nahaye nyina, akanyama, agafiriti, umuceri, ndabiha nyina. Igihe ako jya uzamura ijwi, jya uzamura ijwi. Erega nabihaye nyina ejo bundi. Nese byarakunize, warasaraye? Agafiriti kari kagiye kundiga. Niyo mpamvu se mpita utakivuga nkanywesha neza. amazi, mpita ngaha nyina. Ka kajwi ejo bundi yaranyandikiye, arambwira ati Abantu ngiye kubaha ba nyina ku makomedi yanjye. Amakomedi yawe uba uri gutwika uvuga Amakomedi yanjye uyabona kuri YouTube yanjye. Uyabona bayita ka kajwi mutonya. Uzajya uzahita ubibona. Ka kajwi mutoya. Ka kajwi mutoya rwose, amakomedi yanjye ari kubaha ba nyina. So rero guys, nk'uko mubyumva, ni ka kajwi mutoya, ukajya ugahita ureba video rwose. Akenshi na kenshi dukunze kubibabwira, ni ka kajwi mutoya, ugahita ureba video. Nese ka kajwi muto, Karame. niko twakubatije, abantu bagiye bakwita ka kajwi mutoya. Abantu banyita ka kajwi muto. Ase. Hari n'abanyita igweja, ariko nzabaha ba nyina. None se niko ubundi akazuba ko kameze nabi, urakabona? Ibitotsi byari bimpaye nyoko. Nimugoroba ntaryamye, ndota ari gukubita umushini w'ingumi byaganje. Ako nuvuga jya uvuga ijwi rizamura. Nyine uwo mushinwa namuhaye nyina. Umushinwa se ubwo? Namukubise urushyi ahita Serious? yijugunya. Warose uri gukubita umushinwa? Namuhaye nyina. Nese ka kajwi Yazanyeho ibintu by'inkota, mutamucanga. Ubu nitugutembereza tukakujyana mu mujyi, uzajya wivugisha utyo, ko mba numva rimwe bikunanira, ubundi ukabishobora? Nzajya mvuga neza. Noneho abakire, ubufaranga bwabo mbuhe nyina, ntabwo ari amafaranga nzayaha nyina. Umunsi nzaniga iki, nzayihamba, urumva ntihambe mu gihuru cyo mu nda. Noneho umunsi narihaye nyina, agasubira, nzajya namira nk'ane ku munsi. Amaki? Amagi. Amagi 4 ku munsi? Amagi 4 ku munsi. Nese ubwo ubundi umuntu aguhaye amagi yo kurya, warya amagi angahe? Narya nk'ubugi wenda nka butanu, nkahita ndekera. Jya uzamu.